Mugimana Yvonne wamenyekanye nka Queen Cha agiye kugaruka mu muziki nyuma y'imyaka irenga 5. Uyu Queen Cha avuye mu muziki by'umwihariko kubera ko imyaka 5 yarishize nta ndirimbo ye irajya hanze, yatangaje ku mbuga nkoranyambaga ziwe ko agiye kugaruka mu muziki. Uyu Queen Cha ni umuhanzi umenyekanye mu Rwanda guhera mu myaka za 2012 ubwo yasoraga indirimbo zitandukanye zirimo Rugari ndetse n'izindi zitandukanye yakoranye n'abastari batandukanye, kugera aho yatangiye kujya yitabira amarushanwa Primus Guma Superstar. Cha ni umuhanzi wubatse ibigwi mu Rwanda mu myaka za 2015 kuzamura kugera mu ntangiriro z'umwaka wa 2020 ubwo yerekezaga ku mugabane w'Uburayi. Queen Cha mu minsi yashize nibwo yagarutse mu Rwanda ubwo isumo byarayitaga Imana, hanyuma bikangombwa ko aza mu Rwanda. Gusa Queen Cha utarigeze yereka itangazamakuru, Queen Cha abonaga ko maze kubyibuha cyane. Mugimana Yvonne wamenyekanye nka Queen Cha uyu munsi wa none aragaragaza neza ko afitiye urukundo umuziki nk'uko byahoze na n'ubu agaragaza ko ariko biri, usibye ko yajya agaceceka gusa umuziki yawuvuyemo ariko ntiwamuvuyemo. Uyu munsi wa none inganzo ni ikintu gikomeye cyane, aho ugiye hose kiragukurikirana, cyane cyane ikintu cyose waba ukunda muri ubu buzima ushobora kukivamo by'igihe gito, gusa inganzo yacyo igomeza kugenda ikubungamo ndetse ikagira ikakubuza amahweme, ukongera ugakora mu mitana ukibwira abatanazi nk'uko abanyarwanda b'abasizi bagomeza kubigarukaho umunsi ku wundi. Uyu Queen Cha rero umuhanzi wamenyekanye mu Rwanda ndetse akora indirimbo zikundwa n'abatari bake, kugera aho yaje kwitabira na Primus Guma Superstar. Queen Cha kandi afite abafana batari bake mu Rwanda, bishingiye ku mibare y'abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga ziwe, ndetse bikaba binagaragara neza ko nubwo nta mbaraga nyinshi yagize azishyiramo ndetse indirimbo ze zirarebwa ndetse ziranakundwa umunsi ku wundi, kubera yuko rimwe na rimwe uca ku maradiyo atandukanye ukumva zirimo gukinwa, bikagaragaza neza ko uyu muhanzi atigeze yibagirana mu matwi y'abanyarwanda. Queen Cha kandi ni umuhanzi wakunzwe n'abatari bake by'umwihariko mu njyana zitandukanye, ndetse yanamenyekanye mu ndirimbo yakoranye na Marina, indirimbo yitwa Dumi bakoreye mu mwaka wa 2020, indirimbo yabice bigacika ndetse ikundwa n'abatari bake, yari ifite amashusho meza. Ari indirimbo nagushishikariza kugenda ukareba. Ni Queen Cha kandi wari uhuriye mu zitunganya umuziki yitwaga The Man, yahuriyemo n'abahanzi barimo Jay Paul, Queen Cha, Kevin Mbanda, Safi Madiba n'abandi batandukanye bari bahuriye muri inzu itunganya umuziki yari witwa Bad Rama. Uyu munsi none wamaze gutana cyangwa se wamaze kugera ku ruhande rw'atavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Queen Cha ntabwo yigeze atangaza igihe azazira mu muziki, gusa yateguje abakunzi be indirimbo imugarura mu muziki, nubwo atigeze ashyira hanze igihe cya nyacyo indirimbo azayishyirira hanze. Bakunzi mudasaba kubana natwe nimba uri mushyashya hano wisanze hitwa Taifa Rwanda, dusabwa no gukanda subscribe kugira tujye tubana umunsi ku wundi. Ciao ciao.